ariko bya bindi abaturage n'abanyapolitike sometimes babeshyanya bamwe ko batoya abandi n'abandi bakabeshya ko babatoye abaturage bakundaga kumubeshya ko bamwiyumvamo rungu muruko kuryoherwa ananirwa kujera icyo nakita entourage ye abantu be bahafi cyane ejo bundi nibwo yatunguranye ahubwo akagarutse muri politique mu kugaruka muri politique atangira gutanga ibitekerezo ku buzima bw'igihugu nko ku Rwanda Rwanda ntabwo rwigeze rusakuza cyane cyangwa ruvuga byinshi ku byatangajwe mu rukiko irango Kariste Sabimana Sankara yatangaje mu rukiko ko Edgar Lungu yateraga inkunga MLCD FLN yagabaga ibitero ku Rwanda guhera muri 2018 aka kanya tuvugana ibihumbi by'amatoni y'ibiribwa byuzuye ubwato burimo kogoga inyanja z'isibugana mu bihugu bitandukanye nguko uko Gasharu General Trading Limited ishyira ibyo kurya ku meza yacu kompanyi ikorera mu mujyi wa Kigali izobereye cyane mu byo gutumiza ibyo kurya mu mahanga cyane cyane salsa tomato paste ziva mu Butaliyani umuceri uva mu Buhindi pasco tomato paste ziva mu Misiri n'ibindi niba uri umucuruzi kurangurira ibyo kurya muri Gasharu General Trading Limited nicyo cyemezo kiruta ibindi ushobora gufata uyu munsi batanga fakture ya IBM yuzuye ihwanye n'amafaranga wishyuye bakorera mu mujyi muri Centenary House ariko bakagira ububiko bunini ku muhima hafi y'urusengero rw'abadivaniste hamagara 087 38 33 99 cyangwa 087 42 70 20 20 ntabwo uzabyicuza kongiye kubasuhuza tunabaha ikaze nshuti muryango mugari duhurira kuri Nkwemurugiye Eve official umuyoboro tuganiraho amakuru ya politike mpuzamahanga nyindirukundo Xeva Eve umeze neza ndashimira imana cyane amen hanyuma rero reka tugume ku mugabane wa Afrika nyuma yo kuva muri Repubulika Demokarasi ya Kongo twigeze mu majyepfo yayo nubwo tuza kujyana no hirya no hino aho uwahoze ari perezida w'igihugu cya Zambia ubu ngubu yamaze guhabwa warning cyangwa se yamaze guhabwa gasopo n'inzego z'umutekano by'umwihariko polisi irumvikana ko ashobora gutabwa muri yombi n'inkuru z'ihirya ku nyamakuru bitandukanye ariko ngiye nko kuri BBC avuga ko polisi yahaye uwahoze ari perezida Edgar Lungu gasopo ko ashobora gufungwa ndetse akanakurikiranwa kubera kuvogera cyangwa kubangamira umudendezo wa rubanda ni nyuma yuko rero ngo ku munsi w'ejo yari mu mugirwa mukuru i Lusaka hanyuma abantu benshi cyangwa se kivumwe kikaza kije nimba rivuga ngo kumwiyunga cyangwa se kumushungera ubwo rero ngo yaragiye kureba ngo cyangwa se kwiga ku bijyanye n'izamuka ry'ibiciro we atumva akaba rero atumva ukuntu byazamutse ku rwego rungana rutyo polisi rero yambwiye ati wa mugabo we niwongera baraza gukorerwa nk'ibyo n'abandi bari gukora ibi bakorerwa ibi turi kubona ni interpretation y'ikibazo gikomeye kiri hari muri Zambia se yego Edgar Lungu numwe mu bantu bagiye ku butegetsi muri Zambia mu bihe Zambia yari ikeneye umucunguzi byite gutyo imyaka y'abanyuma ya ba Frederico Chiluba n'abandi Lungu ubutegetsi bwe ntabwo bwatanze icyo abaturage bari biteze ariko bya bindi abaturage n'abanyapolitike sometimes babeshyanya bamwe ko batoye abandi n'abandi bakabeshya ko babatoye abaturage bakundaga kumubeshya ko bamwiyumvamo rungu muruko kuryoherwa ananirwa kujera icyo nakita entourage ye abantu be bahafi cyane yizera umutekano we ngo mvuge ngo shadow government yiwe ntabwo yabashije kuyijera yego muri 2021 bitunguranye abaratsinzwe mu matora y'umukuru w'igihugu ntabwo yabitekerezaga harije wamusimbuye ni pasteur Hakainde Hakirema niwe cyangwa aba perezida babiri nkunda kwitiranya Hakirema na Lazarus Chakwera abuno wakabiri ho gamusimbuye no wakabiri anzu ndebere perezida wa Malawi
no wa Zambia nkunda kubitiranya cyane ariko oya no wa kabiri ni wa Zambia koko amfashije nganza ku verify aho kagira imana koko ndakurebera kuko hari ibintu basangiye aba bagabo bombi nibyo yitwa Haikande Haikande Hakilema yego no ngo akagose abaramutsinze mu matora azari umugabo w'umurokore cyangwa ari n'umudive ngira ngo pasteur gikongera ngo urumva w'imbere cyane ubwo abantu bose batangwa kwibyera imbita barokore buriya nange ni bara mu barokore aha ngire kamatiko wajya ngo ufite cyaha uri umurokore rwose nta kibazo noneho cyakurikiye uyu mugabo ageze ku butegetsi akora byandi bita kuba man of people umuntu wabantu kandi abategetsi bose bari men of people ntabwo ariko baba bakora yego biriya bintu muri politike birakora kwisanisha na rubanda cyane birakora rubanda nta kintu wabakoreye ariko kuko babona ubaho nkabo cyangwa wisanisha nabo batu uyu niwe wacu iyo ni politike yakozwe n'abantu nkaba uyu mugabo wayoboraga irigwe Jose Mojica Cordano ngo nawe perezida ngo ukennye ku isi ntiyabyemeraga ariko iyo urebye uburyo yabagaho nta biceri yari afite ariko suko ntabwo ari uko yabibuze nta perezida waba uri biceri ntabwo ari uko yabibuze niyo mahitamo nujya kureba wenda nituza kureba cya kiganiro cy'ubwino cy'i Burundi dushobora kubigarukaho uzacunge perezida Evariste Ndayishimiye w'u Burundi nawe he is man of people ni umuntu ugerageza gusa nkabo yego asange mu kinaresi arakina asange mu kigage aravuga ati ariko somusaruro w'amasaka yacu se nasomaho se nyine ku abegere mu mere gutyo yego uyu rero pasteur muri Zambia uretse ibi byo kugaragara mu masengesho ntabwo yabaye perezida ngo bihinduke nk'uko kwa Ruto areke kugaragara mu ikanisa kenshi kandi byari ibintu bye hafi aho cyane yabaye umuntu noneho wo ku mbuga nkoranyambaga by'umwihariko Facebook buri uzarebe we na Chakwera n'abantu bapostinga cyane ko Hakainde Hakilema kaburundi rwego Facebook niyo ubanzi yagiye no guhaha kahita azahita bavuga ati yo nguze pomme zari ziryoshye n'umuntu buraho batanga ibitekerezo ushobora no kuri replying comments mu gutungura nakagera ku butegetsi akigera ku butegetsi Edgar Lungu yari kanze ntabwo byari binatatekerezaga yatsinzwe mu buryo atari yatekereje muri uko gutsindwa mu buryo atatekereje yagize icyo nakita amatiritemo gace ahubwo ahantu ninza n'umugaga mu ntangiriro ibyago byanjye bishobora kuza kuba byinshi ahita abeshya rubanda ko arita yarinza avuye muri politike akenshi rero umuperezida utagufiteho ikibazo by'umwihariko baba basivile ariyo basirikare yarebye ikinyugunyugu yibuka isano gifitanye n'ikinyabwoya rero bigatuma ikinyugunyugu atita ku mabara yacyo meza ngo atekereza byinshi kankanjyane mu nzu digasa neza ni ukuvuga ngo ariko baba basivile noneho baba barokore mubwira uti bya politike mbivuye mpita avuga ati sundi ndamushaka iki munyamahoro bigeze aha nizo karita rero Lungu yahise acanga Lungu amaze gucanga ikarita gutyo amera nk'unapozinzeho gake ejo bundi nibwo yatunguranye ahubwo akagarutse muri politike mu kugaruka muri politike atangira gutanga ibitekerezo ku buzima bw'igihugu ekipe ya Zambia ngira ngo ni ya cricket ni ya tennis iheruka mu Bufaransa bakajyayo hagapostinga kanabereka k'abanyagihugu babashyigikiye message ubona n'ubundi iri presidential sibyo mera imeze nk'imyambarire ya meya ko nawe kote iyo umuntu ahoza ari meya oya hari ubutumwa ubona ubukopiye ukabushyira kuri wowe uriye perezida bwabaribwa ariko ndi ni message ya n'ubundi umuntu ari perezida wari perezida ucyuyigiye ibyo birabaye tangiye kujya atanga ibitekerezo ku buzima bw'igihugu bibise oya uko ibintu bimeze nyine nk'uko n'undi yabitanga ariko ancien president ntabwo ari rukundo seva ariko nanone hari ubwo atagutanga ibitekerezo ko ari mu murongo umwe na leta oya ngira yo ntabwo ari mu murongo umwe na leta nashakaga bigera hehe rero atangira gutanga ibitekerezo kuri politike mpuzamahanga sibyo
ubyibuke ejo bundi Jacob Zuma atsinda ishyaka rye rya ANC mu rukiko yego uyu yabaye wa mbere amukongratulating aramukongratulating avuga ko yishimiye ku rukiko rumuhaye uburenganzira ari kubuzwa n'abari ku butegetsi bwo kuba yakiyamamariza kuba perezida wa Afrika y'Epfo yamuhaga support nk'umuntu nawe wahoze ku butegetsi mu bihe bimwe nawe ubona abantu bari ku butegetsi kiriya gihe ni benshi bari gushaka kugaruka ku butegetsi uhere kuri perezida wahoze ari perezida wa Cote d'Ivoire Laurent Gbagbo arashaka kugaruka ku butegetsi Jacob Zuma South Africa ashaka kugaruka ku butegetsi abishaka sorry none akaba ari kwiyamamaza agashinga ishyaka akaniyamamaza ari mu bikiki urumva ari gukina uje muri Zambia Edgar Lungu arabishaka izinyeshyamba zo muri Central Africa hageze yowe nande wahoze ari perezida ati François Bozize ntabwo ari ku Rwanda adashaka kongera kugaruka ku butegetsi yego wabireba ukabona yatangiye kugaruka noneho hatangira ikimeze nka kampanye itraut bastinga yo kureba niba hari inzira z'amategeko zamubuza kuza kubera iki uyu hakayindi hayikirema yasimbuye wamusimbuye nawe nta bidasanzwe yakoreye abaturage ibyo bigatuma rero agira impungenge ko uyu mugabo usanzwe ari n'umunyamafaranga iyo pasteur oya Edgar Lungu pasteur ni mubaya cyane ku mafaranga nawe pasteur nayo ya business ariko na n'uyu nguyu ushaka umuntu uzakuganga urusha amafaranga perezida abari mu bicyubundi uzi mperetse gusoma inkuru tukune kwibuka nayisomye ivuga ku mabuye y'agaciro yego ya iyo pasteur president pasteur sinzi ibanza ririhe n'abashinwa n'imiryango ikomeye yo muri Kenya ngo numu munyama jeje ta franga cyane mu byita ngo ukomeye cyane ntenguciye mu ijambo ugeze ku mafaranga ya Lungu umuntu wabaye perezida imyaka ingahe kandi nawe yarabaye umucuruzi ushobora kwibeshya ko umurusha amafaranga ari ukugendeye ku ya Forbes gusa urumva avugwa na Forbes ariko amadira abakuru b'ibihugu bakora bari magari cyane none kuza yaravuye mu bucuruzi uri umukuru w'igihugu utaranyuze mu bucuruzi mbere ntagakunda amafaranga bwe ntabwo buba bukazi uzi nka Cyril Ramaphosa wamubwira ibiki yageze igihe iby'ishyaka avuga ati ngiye kurangira reka mbe nicururiza ikofi baba bafite nyinshi ariko kugira ngo mukanya rubanda baburayi bakwibonemo ntabwo baratira ikofi ufite ubundi rega kuba uri umunyapolitike ukajya kurata kuri umukire ni amakosa akomeye uri kubona hari umunyapolitike w'inshuti yawe nzi wabwiye abantu ko amaze gutunga agenda miliyari ebyiri yari mu kiganiro amahumbezi kuri radiyo Rwanda tuzanye igira miliyari iwanyu ba Nkurikiye yatangaje nimba ari imwe nimba ari ebyiri ntabwo mbyibuka ubanza ni miliyari ahereye ku biceri 300 kubera imiyoborere myiza yabitangaje ariko Radio Rwanda mu kiganiro amahumbezi abashonji dufata karikiratirise tutangira kubara dutari ko imyaka amaze imyaka itaraba 11 muri politike tubare ko buri kwezi yahembwaga miliyoni 3 nishaka zibeshatu magana uburyo bworoshye ufata 11 ugahita kuba 12 ugahita ubona amezi sibyo noneho ko yahembwaga 3 n'igice kandi abizi mu mushahara wa ministri ntabwo zigeramo ega sibyo no muri zazindi 3 n'igice yahembwaga ubwo nk'abashonji tugahita tujya kubikuba gute sibyo tugakuba 12 42 tugakuba 12 sibyo tugahita dusanga ni miliyoni 504 kandi imyaka 12 ntayo yari amaze hamaze imyaka 10 n'indi mu buyobozi bwose apanda nka ministiri ubwo turi kubara umushahara wonye wose yahembwe yamaze imyaka 10 abaye yari ministiri yego ibyo mu nteko turabyirengagije n'ibindi byo hose yari ministiri ubwo n'amezi 120 ahembwa yego sibyo ugabanya miliyari sasa yego miliyari imyaka hajya amaze 9 kugabanya 120
ubwo yabarinjizaga miliyoni 8 buri kwezi niho bagatunga 3 niwe kibyo none mu buryo bw'ishoramari rye ntashoramari rye rizwi nyine yakoraga hari ahantu mu busanzwe bavuga hoteli bavuga ibiki hari abavuga ama awards yahawe nyine ntabwo ari ibintu biri traceable nta award ya miliyari ya miliyoni 10 mu Rwanda ariko kuko nta rwego rwari rwabizanyemo amahane abari bafite calculatrice turazibika ubwo nta ifashe mba ndi kwishyira muri abo nyine bazifashe ejo rero havuzwaga kesi ka ruswa nimba hari no kuba kumuhuhiramo biragorana mu maso y'abantu batavuga ati ya ati ni za miliyari za miliyari zava he handi si hariya nuko bigenda niyo mpamvu nubona abantu bakubwira ngo bararagiye sibyo ya mvugo bavuga kuragira yego babaragiriye abantu nyine bafite aho bavanye amafaranga ariko badakeneye ko gutracing inzira zayo bitajya ku karubanda cyangwa bitaza kubateza ibindi bibazo nabo rero benshi baba barabaye abacuruzi ku cyuno ko bigenda ntabwo ashaka imitungo bafite ikitwa imitungo bafite ikitwa business bafite ikitwa amafaranga ariko ibizwi nibyo bike afite nizo connection rero ego babona rero uburyo bwo kumuhagarika mu nzira zo kugaruka muri politique nuko ushaka guharura inzira zatuma tiyamamaza kuko afite byose byakenerwa kugira ngo abe yagaruka ku butegetsi ntabwo byoroha kenshi guhangana n'umuntu uri ku butegetsi njya mbibwira abantu ariko none wowe uwo mwanya ashaka ni umwanya azi yabayeho yego muri sisitemu iyoboye Zambia harimo abantu be yasizemo yego noneho mu batoye ahakirema harimo abatishimiye uko nawe yatwaye ibintu sinzi muri kunyumva neza bavuga bati nta kidasanzwe nawe yakoze abo bashobora kuba bayoboka uwo muntu uwo muntu ashobora kubona power zirimo support iri mpuzamahanga mu gihe batekereza ibyo rero yatangiye gukora iki gushaka popularite mu banyagihugu muri uko gushaka popularite mu banyagihugu arahera he arahera kuba mekonta abatishimiye uko ibintu bimeze kimwe mu bibazo bibagoye ni ubushomeri nizamuka ry'ibiciro niyo mpamvu yagize gutya ku munsi w'ejo aho waheraga aratembera ni nk'uko waca mu mujyi ni muri centre y'ubucuruzi muri Zambia arangije umugabo wawe aragenda ajya kureba iby'ibiciro hari inkuru iri ku kinyamakuru nkunda kwita ngo ni AAA ubundi ni AA akadomo koma ko kiri mu binyamakuru byandika inkuru za politiki neza muri Afurika ujye ukitaho ifite umutwe uvuga ngo police in Zambia caution former president against unlawful assemblies ngo cyitwa AA andika A ebyiri akadomo com akadomo TR okay cyangwa wandike miyo titulo tuyibona police in Zambia caution former president against unlawful assemblies twitse kuri iryo jambo unlawful assemblies gukoranya abantu mu buryo butemewe mu buryo budakurikije amategeko iyi nkuru ikavuga ngo police muri Zambia yaburiye perezida Edgar Lungu ko kuwa kane yahuje abantu bidakurikije amategeko kuvuga ngo Lungu kuwa kane yagiye gukora igenzura muri Central Business District muri CBD niko ni nko kuvuga ni nko kwajya mu mujyi downtown mu mujyi mukuru Lusaka polisi ikavuga ko ibi ngibi byabangamiye ituze ubwo abantu bagenda bumvamo n'utujambo dukoreshwa mu byaha bangamira ituze rya rubanda umudendezo n'amahoro mu itangazo rya polisi bati rero turabwiriza uwahoze ari perezida Lungu kwitwararika no kwitwara bikurikije amategeko ndetse no kwigengesera mu bikorwa bishobora kubangamira amahoro n'ituze bya rubanda kunanirwa gukurikiza ibi bizava mu bikorwa cyangwa se bizaherekezwa n'ibikorwa bijyana n'amategeko ibi byatangajwe n'umuvugizi wa polisi Ray Hamonga Hamonga akavuga ko uyu Lungu yajyanye abantu yatemberesheje abantu benshi aho bibangamira urujya n'uruza
ndetse n'umudendezo wa rubanda. Bati turashaka gushimangira ko ibyo bikorwa bigize kunyuranya n'amategeko, guhuza abantu binyuranyije n'amategeko, ndetse biti hatitawe ku cyo wahoze uri cyo nk'umukuru w'igihugu. Abantu batagira ngo ndi guhindura imvugo, bati regardless of one's former status as a head of state, hatitawe ko ukora ibyo yahoze ari umukuru w'igihugu, gukurikiza amategeko ntabwo ari ibintu rwose bigibwaho impaka. Kubw'izo mpamvu tuburiye uwahoze ari perezida Lungu ko nta muntu uri hejuru y'amategeko, kandi ko polisi itazahirahira cyangwa itazagenda biguru ntege mu kuyakurikiza. Lungu rero ntabwo yacecetse, niho nshaka kugana. Ese ajya kuri Facebook ye uze kuyireba. Sibyo, avuga ko yagiye hariya mu mujyi rwagati ahakorerwa ubucuruzi kugira ngo arebe agahinda k'abacuruzi n'abaguzi ku cyo bita ibiciro bihanitse mu gukora business, ariko we aravuga abacuruzi gusa. Mu magambo yati, igihe twazengurukaga CBD twageze ku mugore ucuruza inyanya. Aho utangiye umve kakana kubwiye k'abanyapolitike ko kwigira man of people, kwigira umuntu w'abantu. Ntabwo yagiye kubacuruza imodoka, ntabwo yagiye kubagura iPhone 15, ntabwo yagiye kubagura nka za televiziyo z'ibikuta. Nabonye abantu barakimarara ahantu usura ugasanga bafite televiziyo, ukavuga uti igikuta banagisenye nta kibazo, umuyaga ntiwakinjira, televiziyo yahinduka ikintu wahamena. Ntabwo ari aho yagiye hacururizwa iby'ikizego. Yego, umugore avuga atanga nka reference, wahuye nawe ninde n'ucuruza inyanya mu murwa mukuru. Iyo ni message y'undi ucuruza inyanya mu cyaro cya Nyamirembe. Yego, sibyo bitaweho rano wacu. Aha, ati noneho twazengurutse aha, ati tuzenguruka aha nageze ku mugore ucuruza inyanya n'ibitunguru ku nkengero z'umuhanda. Duhaguruka tugira ngo tugure izo tujyana mu rugo. Ndi umuntu uca bugufi, ndi umuntu mwiza, ndi n'umubyeyi mwiza ushobora guhaha ibitunguru n'inyanya byo kujyana mu rugo. Nka perezida ntabwo ndi umwiyemezi, ndi umuntu uca bugufi ushobora no guhahira abaturage basanzwe, kandi ugahaha ibintu bisanzwe. N'umuturage uzi ngo perezida ararenze ntabwo arya inyanya nk'ibitunguru, ababoneyeho amakuru ko perezida arya ibitunguru, yego, arya n'inyanya nk'uko nawe abirya. Yego, ukurikirane wumve. Sibyo, noneho ati rero aha kari kancitse ake urugize ati tugiye guhaha noneho icyo gihe ngo stop to buy some for our homes. Aha naha narindangije ngo I was personally amazed by how high the prices of commodities have become under the current regime. No ku giti cyanjye natunguwe bikomeye n'uburyo ibiciro by'ibicuruzwa nkenerwa, sibyo, ubundi iyo bakise commodity ntibakite goods, uriya goods and commodities yatandukanye, byazamutse cyane ku butegetsi buriho. Akantu ka kabiri, ku butegetsi bwanjye mubyibuke ari gufata uno mwanya ari kwibutsa abaturage Banyazambia, mubyibuke ku butegetsi bwanjye ntabwo uri kumva riga ubutumwa, iby'umwuka biba bigomba gusobanurwa n'umwuka. Icyo ari kubwira abaturage muri iyi mesaje ni ukuvuga ati njye ku butegetsi bwanjye bya bintu by'ibanze mukenera ntimwabibonaga, ntabwo byari bihenze bigeze aha. None ubu butegetsi buriho buratuma ibintu bihenda cyane, kandi ntabwo ari uku nguku byari bimeze ku butegetsi bwanjye. Niyo mpamvu yabibukije ati under the current regime, ku butegetsi buriho. Maze rero akavuga ati ibiciro by'ibintu nkenerwa birahenze cyane ku muturage usanzwe w'Umunyazambia, ndetse birazamuka bikabije ku rwego bishobora korohera abo bari ku butegetsi, ku rwego bikabije abo bari ku butegetsi aribo bakabaye
bakora ku rwego abaturage bahaha ku giciro bashobora. Ibyo yabyanditse kuri Facebook. Ati prices of commodities are indeed very high for ordinary Zambians, and something drastic has to be done by those in authority to ensure that our people's lives are made much more bearable than the apparent situation. Ati hari ikintu gihanitse cyangwa kihutirwa gikome kigomba gukorwa n'abategetsi bari ku butegetsi kugira ngo abaturage bacu babeho mu buzima bushoboka nyine bakora. Yabeshye se. Yabiri yarushijwe mu matora aherutse amajwi arenga miliyoni ubwako nako mbanze nkatemo. Kuvuga ngo rero ntabwo yabeshye. Bisobanuye iki? Birashoboka ko ibyo biciro byazamutse. Ariko ntabwo ari kubikoresha nko kubabazwa nabyo gusa. Harimo imikino ya politiki. Kuko muri Zambia hari amatora muri 2026. Nese bimubuze kuvuga ko yagiye guhaha agahendwa ngo n'amatora? Yagiye guhaha inyanya. Yanazamutse. Nyine harimo ibintu bibiri. Uko guhaha kwawe nimba hari icyo bivuze ku butegetsi buriho. Niba ubutegetsi buriho bwambaye umwenda wera. Muri uko guhaha kwawe bikaba byatarukije icyondo kigwa ku butegetsi. Yego. Ku mwenda w'ubutegetsi. Ihanganire rero ko ayo macanshwe waciriye hejuru ashobora kukugwaho n'utava mu nzira. Ku butegetsi nabwo burakora ibishoboka buyamanure. Ni ukuvuga ngo ni diweri. Niho nahereye nkwereka ngo hari diweri iri hariya hagati y'umutegetsi uriho n'uwo yasimbuye umeze nk'ashaka kwisubiza ubutegetsi ibyahoze ari ibihe. Ku isi tugira uburyo abahanganye ajya babanamo. Hari abagira mu nyumvishirize, hari abacecekesha abandi, hari n'abareka bakidagadura bakavuga ati duhangane, uza kufite agatuza akabona nka bimwe by'ingagi akaba ari umukuru w'umuryango. Muri Zambia hari amateka y'uko barwanya leta bafungwa, hari uko bidagadura, undi bameze gute. Navuga ngo icyo kintu mbajije kuva Tanzania mbananye kuva Zambia yaba ku bwa Kenneth Kaunda azwi nka Liberator, azwi nk'abantu bagiye barwanira ubwigenge bw'igihugu cye n'ibihugu bye, impamvu bamwita Pele. Nyuma ye haje abandi bantu nka ba Frederic Chiluba, sibyo? Haza abantu nka ba Levi Mwanawasa, haza abantu nka ba Rupia Banda, haza abantu nka ba Michael Sata, haza Edgar Lungu, haza na Kainde Hakiremo. Byonyine iyo urebye uko guhinduranya kw'abategetsi benshi ntikuzemo amakudeta n'ibindi, ntikuzemo abapfa, urumva? Hari undi muhi wamufunze cyangwa umuhitaniye muri gereza, ntabwo aba ari ibintu bikabije. Yego, ntabwo aba ari ibintu bikabije bibaho, ariko ntabwo aba ari ibintu nyine bikaze cyane. Ntabwo navuga ngo birakaze cyane guhungetana hagati y'abanyapolitike, ariko iyo diweri irashoboka ko murangora ntabwo twari tubihazi cyane. Ariko twabonye Dos Santos na Lorenzo uko bimeze. Muri Zimbabwe twari tuzi perezida umwe gusa, twabonye impinduka. Muri Afurika y'Epfo ntitwari tumenyereye diweri. Uyu munsi turi kuyihabona. Yego, ibi bihugu byo muri SADC cyangwa se mu majyepfo ya Afurika nabyo hari impinduka nyine. Ibyo batumenyereje ntabwo ari byo tukiri kubona none. Perezida wa Zambia ashobora kuba ari umuntu wizerwa cyane, ko nabonye ku munsi w'ejo hari ibiganiro byatangiye i Nairobi muri Kenya byo kugarura amahoro cyangwa se kumvikanisha impande zitavuga rumwe, yaba uruhande rwa leta ya Sudani y'Epfo ruyobowe na Salva Kiir ndetse n'inyeshyamba batavuga rumwe. Mu babyitabiriye n'abanyamwe ba perezida benshi, hari hagiyemo Salva Kiir rumvikana, harimo Chakwera wa Malawi, harimo Hakainde nyine twavugaga wa Zambia, harimo na Ngolo Mbumba wa Namibia, hakadamu na Faustin Arikanje Touadraoui wa Central Africa. Kuba biri yajemo ubwo ntibivuze ko ari umuntu wunga abantu. Akenshi ibintu byo guhuza hazamo abaperezida bari ku butegetsi n'abahoze ari abaperezida, ni nk'utuntu, ni nka post ubona ziba created ku bantu bahoze ari abaperezida, bakavaho ku neza kugira bakomeze bumve ko bagifite influence mu biri kuba ku isi, banabona ibiceri. Ntabwo ibi byo guhuza bari ubuntu, ntabwo bari ubuntu. Reka dabere biraka yaba ari mutuntu. Hanyuma Perezida William Ruto wa Kenya nyine nawe ubakira yavuze ko ngo ari ugutangiza umushinga witwa ngo Pan African Policy of African Solutions to African Challenges,
aho bawise ngo ni silencing the guns in Africa. Wende tuzabigana ko uyu mushinga urashoboka. Ubanze urebe ngo Afrika yari ihaye gucecekesha imbunda ryari. Nubona icyo gihe kitararenze bakakimura uzamenye yuko ushoboka. Afrika cyokoza ufite inyito nziza. Kuba abanyafrika bo bashobora kwishakira ibisubizo by'ibibazo bigonga cyangwa se bikora abanyafrika. Icyo cyo ni ikintu cyiza. Ariko kumbwira ngo biracyaterwa inkunga n'abanyamahanga keretse igihe ubwabo batangira kubitekereza ari ibitekerezo bibavuyemo bakanabyiterera inkunga hatabayeho ubufasha bw'abandi banyamahanga. Icyo gihe bwo nshobora kuvuga nti yego. Edgar Longo bavuga ko ashobora kuza ku butegetsi nk'uko bivuga cyangwa se byanashobora kuba ni mu matora nyine agatsina nk'uko nawe yasinzwe cyangwa bakanamubuza kwiyamamaza cyangwa bakanamubuza ariko nk'umuntu warofite influence cyangwa se ufite iyo bavugaho muri SADC no ku banyarwanda by'umwe ko yigeze avuga ko ari inyuma w'umutwe urwanya cyangwa se uhungabanya umutekano w'u Rwanda kugaruka kwe amahanga mbere na mbere yabigira mu ruhare ko n'abanyamahanga ko n'igihe bigira mu ruhare cyangwa se aje yahindura iki kuri kuba. Nko ku Rwanda, Rwanda ntabwo rwigeze rusakuza cyane cyangwa ruvuga byinshi ku byatangajwe mu rukiko. Bira ngo Kariste Sabimana Sankara yatangaje mu rukiko ko Edgar Lungu yateraga inkunga MLCD FLN. Yagabaga ibitero ku Rwanda guhera muri 2018. Yego. Icyo gihe u Rwanda ntabwo rwabivuzeho ibintu byinshi. Ndetse byanabaye ari ibintu bikurikirana ko uyu mugabo yaramaze igihe agirira ingendo nyinshi mu Rwanda. Nyuma yaho haje n'intumwa za Zambia mu Rwanda. Ariko ibihugu ubona ko bishobora kuba ari ikintu byahandurinze muri diplomasi ifungiranye. Hari ibintu byo kujya gusakuza cyane mu itangazamakuru. Ariko batazakubeshya muri politike nta cubucubusa. Nta kintu kigenda gutyo gusa. Ntabwo ibyo bintu niba byaravugiye mu rukiko u Rwanda rwakicara gutyo gusanga it is fine ngo wabona ari amatakira ngo yi wabona ngo babivuge gutyo gusa nta kintu gihari cyangwa babyihorere gutyo ntibakurikirane barebe biravahe ko byagenda kose barabikurikiranye. Niba ibyo bintu ari byo rero nta gushidikanya ko yabagarutse ku butegetsi harimo agatotsi. Ahubwo none ikintu cyaba kibaye ni ikihe? Wabona bya bintu ushize bitigeze bisakuza bizamuka none bya bigiye kuzamuka u Rwanda rukabana nabi na Zambia mu buryo bukomeye. U Rwanda na Zambia hari igihe haba mutuntu ibihugu byombi bijyana gake kandi dukomeye. Buriya nuganira n'abantu bazakubwira ngo mu bihugu muri Afrika bibamo abantu benshi bashinjwa kugira uruhare muri genocide yakorewe Abatutsi bazakubwira igihugu cyitwa Zambia bakubwire na Malawi. Yego. Bazabivugamo cyane cyane iby'umwihariko noneho abaturi kuvuga ngo ni no guhunga gusa bagifite uburyo bareba ubuyobozi buriho mu Rwanda bakavuga ati ntabwo muri abacu natwe ntituri abanyu sibyo bazakubwira icyo kintu. Ariko uzabona stil ibihugu bikibanaho bituje kuko bivugwa ko hariya abanyarwanda bafite ingufu cyane mu ishoramari rya hariya mu minsi yashize. Hari wari ambasaderi w'u Rwanda muri Zambia bamwitangira ngo ni Rugira Amande yakomoje uburyo ngo abanyazambiya ari abanebwe ariko ko abanyarwanda bari hariya rwose aribo bakizigenza mu bukungu. Ntabwo higeze abo gusakuza Zambia abanyapolitike bavuze kuri iryo jambo kandi ni ijambo ritari diplomatike ni bake ariko byarangiye ubusa ariyo nabo uburyo bagenda babihandoringa bucece kandi batuje. Ikikwereka ko ibihugu biracyashaka kubana marigre ibyo bintu bihari uko twaba sibyo. We rero nkavuga ngo byaba ko ku butegetsi bw'ibintu byasa byameru ukundikwa kavuga iki rero ni igihugu kiri muri kiri influential muri SADC cyo ni ikindi kintu. Igihe yabagarutse yavuye ku butegetsi mu bihe navuga ngo nibwo M23 yari igarutse sibyo. Yego. Icyo gihe agarutse ku butegetsi no ntambara yo muri Kongo igihari. Mu gihe abanyekongo bayifata nk'aho ari intambara Kongo ihanganyemo n'u Rwanda kuba M23 y'abanyekongo. The man washoboraga gutera inkunga undi mutwe ugaba ibitero ku Rwanda cyangwa urwanya u Rwanda birashoboka ko byakoroha noneho kavuga ati reka dufashe Kongo cyane twongere ingufu ndavuga ubwo weda muri SADC cyangwa muri Kongo
no muri diplomasi ko byaba ari nk'ubufasha babonye sibyo kandi noneho akabikora mu buryo bavuga ngo buri legitimate bwemewe busa nkaho bushyigikiwe n'amategeko ego nicyo ngicyo nabona cyaba ingaruka ku mubano w'ibihugu byombi ariko ubwo ndi kuvuga as long as ibyo Sankara yavuze byaba rukuri kuko no one knows nimba byarukuri ariko bivuga ko yanabahaga n'amafaranga menshi uretse ibi bya Sankara wenda n'u Rwanda muri Sadeke ho wari watubwiye ko abo mu gihe cyo gushaka kugaruka ku buyobozi abategetse araba mahanga mu gikire cyangwa se hari uburyo abantu bamuje inyuma nta mukuru w'igihugu n'umwubaho wabaye ku butegetsi udafite ba pari kandi wavuyeho pari wawe ntabwo akureka burundu ashobora kugira amahirwe yo kuza no guparena wagusimbuye ariko nawe ubufite aba uko byagenda ko suri perezida ubugifite abandi bantu nyine muri intaci bari no ku butegetsi mwabanye neza sinakubwiye ngo aba perezida bamwe babazi deal babakora ubucuruzi ntabwo yabura abandi ba perezida avugana nabo ntiyabura abajama be bari influential mu mabanki y'isi FMI ibigo mpuzamahanga ariko nanone umuntu uri ku butegetsi akenshi nge nkunda kwemera karusha imbaraga gutaburiho buri uri perezida umuntu utari ku butegetsi akazi kurusha nyine biba ari ibibazo reka dusoreza reka ngushimire